umunsi wa arafa arafa ni umunsi w'ikoraniro izuba rirashe ku munsi wa cyenda w'ukwezi kwa vuro hijya abahaji bose bateranira ku musozi kugira ngo bakore inkingi ya hijya ihambaye uwo ukaba ari umwe mu minsi ihambaye w'ikoraniro imana yarahiye muri korani kubera agaciro kawo n'icyubiro cyawo imana yaravuze iti ni umunsi w'ubuhamya ni umunsi w'ikoraniro sorateri buruge aya ya kabiri kugeza ku ya gatatu umunsi w'ikoraniro rero ni umunsi wa arafa nk'uko byavuzwe n'intumwa y'imana muhammad imana imuhe amahoni imigisha no mu byo uwo munsi urusha indi minsi ni uko ari ariwo munsi imana yahaye isezerana abantu ukaba kandi ari uwo munsi imana yuzujeho idini ryayo ikanuzuza inema zayo ku ntwa yayo imana imuhe amahoni nimigisha ndetse no ku bantu bayo umunsi wa arafa akaba ari umunsi wo kubabarira ibyaha no kurokora umuriro ukaba ari n'umunsi mukuru ku bantu bari mu gihagararo ku musozi wa arafa intumwa muhamadi yategetse abatarabahagi kuwusiba igira iti gusiba umunsi wa arafa niringiye ku mwana ko ihanagura ibyaha by'umwaka ushize ndetse n'umwaka utaha yakiriwe na musirimu ku musozi wa arafa abahagi bawuhagararaho basingiza imana berekeje imitima yabo kuri yo bayisaba bibombaritse kandi bicishije bugufi kugeza izuba rirenze imana ibaratira abamarayika ku mugoroba w'umunsi wa arafa intumwa muhamadi yaravuze iti ubusabe bwiza n'ubwo ku munsi wa arafa n'amagambo meza mvugage n'intumwa zambanjirije ni la ilaha illa llah wahadahu la sharika lah lahu lmuluku wa lahu lhamdu huwa ala kuli shaiin kadir